ubushize mu mwaka ushize mu mpera zaho twabonye umuntu umwe wari ufunzwe arekurwa akajya kwitabira ubukwe abantu ntibasobanukirwa mu komiseri w'amagororero araza gusobanurira ese izihe mpamvu umuntu ufunzwe atanga bakamurekura akajya mu bikorwa bye ngira ngo Rashid yari yabajije ikibazo cy'umuntu ngo yigeze mu minsi ishize yahawe uruhushya akajya kwitabira ubukwe yanze kumuvuga izina ariko nuwahoze ari umuyobozi mukuru wa polisi ngira ngo niwe yashakaga kuvuga ni koko byarabaye ariko n'ibintu byabaye bikurikijwe amategeko ahubwo nuko abantu benshi batazi ko iyo nzira ihari yo kuba bashobora gusaba uruhushya akajya mu kintu runaka navuga ko binateganywa n'amategeko ni itegeko ryo ku itariki 29 z'ukwakenda 2022 mu ngingo yayo ya 27 iteganya gusohoka mu igororero impamvu umuntu ashobora gusohoka mu igororero ashobora kuba nuko agiye kuburana agiye kwivuza cyangwa agiye gukora imirimo yemejwe n'ubuyobozi bw'igororero cyangwa se yahamagajwe n'inzego runaka ariko mu gace kako ka gatanu kavuga ngo n'indi mpamvu iyo ari yo yose ishobora kwemezwa n'umuyobozi w'urwego rushinzwe igorora ni muri urwo rwego rero uwo muntu yasabye uruhushya akagenda bakamuha igihe runaka kuko umuyobozi w'urwego rushinzwe igorora niwe ushobora kumugenera iminsi ariko nawe aba yabanje kushishoza akareba ni uwo muntu nasohoka adashobora kuzatoroka ubutabera ni ukuvuga ngo bituruka mu bushishozi bw'umuyobozi w'urwego rushinzwe igorora gusa icyo nagira ngo ntangaze nkatwe nk'ubushinjacyaha cyangwa ribu cyangwa polisi nizo nzego amategeko aha zo gushyira mu bikorwa ibyavuye mu manza nshinjabyaha nuko ntabwo ari we wa mbere yari ahawe uruhushya rwo gusohoka kandi yari afunzwe na mbere yaho hari abandi bagiye basaba impushya bakazihabwa nyuma y'igihe runaka igihe bamuhaye agasubirayo na nyuma ye kuko nawe yahawe uruhushya nyuma y'iminsi yahawe asubirayo ndetse na nyuma yaho hari abandi bagiye bahabwa izo mpushya ni ibintu bisanzwe rero biteganywa n'amategeko ntabwo ari umwihariko w'umuntu runaka ntabwo agenda uko yishakiye abafite uburinzi n'ubundi bwa gereza ni ukuvuga uwo yavuze nubwo atavuze izina si we wa mbere si nawe wa nyuma is not an isolated case byarasobanuwe na nyakubahwa Pije arabivuze ariko na nyuma yaho nina byiza numvise ko hazaba na gahunda yo gusura amagororero habaye iyo nibuka the recent one ni nuko hari n'undi wasabye kujya gushyingura mama we yitabye Imana yitwa Sekimondo Vincent kubisaba ni kimwe no kubyemererwa ni ikindi ariko uyu busabe iyo abikora mu nyandiko iyo amaze gusaba turicara tukareba koko nk'uko yabisobanuye ubusabe bwe tukabwiga dushobora kubwanga cyangwa tukabyemera ubu rero twarabwemeye kuko kujya gushyingura umubyeyi wawe uretse n'itegeko n'ubumuntu human correction igorora correction ni itandukanye na prison turagorora kumva ko umuntu yavuye mu igororero akajya gushyingura umubyeyi we kumva ko no mu muryango we babona ko koko ari umunyarwanda uyoborwa n'urwego n'igihugu kimufata nk'umuntu nubwo abafite ibyo kugongana n'itegeko ari nk'umuntu ariko nawe wagira uruhare mu kwerekeza bwa nyuma umubyeyi so Sekimondo yararuhawe iminsi ibiri Vincent yararuhawe iminsi ibiri aragenda ndetse arara umuryango we mu gitondo aherekeza umubyeyi we mageragere arangije kumuherekeza asubira aherekeza umubyeyi we rusororo asubira mageragere ubwo rero si nawe wa nyuma n'undi wabisaba ntabwo ari ukuvuga ngo yabihabwa ariko arasaba icyemezo kigafatwa n'ubuyobozi bwa RCS